You know you can be prosecuted for that. Oh, no, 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 no. Ndangiye muri ino nzira yarambeshye, ariko njye nicariye hano ko nta n'umuntu nigeze mbona amanuka muri ino nzira. Iyo mba nigiriye muri cya cyapa cyanjye, sibwo nari kuba nanahembwe nanakomeje ra. Sha, ino nzira kanze nyimukemo, ndabona nta muntu ndi buze kubona pe. Sha, inzara yaza kunyicira ku cyapa kabisa igihe nicariye hano. Ayayayaya, siko nsimbutse nk'amadage wa murara nkanjye se, nahembwa gute nsimbuka nk'amadage? Reka nsubireyo ndebe ukuntu nasimbuka nk'abarara. Jesu! Ibihembo birabonetse igihe nawe nategereje cyose. Aka gatipe ntabwo kari buncike n'irambiriti yako kabisa, ahubwo kanze nkinjirire gake gake. Wonye uranyiburinde sha, wowe ureba ikirara gikuru cya karitsiye wa mudage we. You know you can be prosecuted for that. Asigara. Hey! Vipi man? Ngagenda wa kidage we. Nanjye aka ndagahembwa. Mbega ukuntu ari na keza. Hey! Mani G, ubundi se agasheneti kanjye washyizemo basi miyago ugaheza, nanjye niko gahezo narindeho mani. Reba ino girifu kweli iza basi, wenda Ngo ntiwongere no gukora mu mihanda hano, wenda turahura n'ibindi bihembo papa wanjye. Mbega ushaka aka kagirifu. Agasheneti konyine ngewe nkahita nkwereka imiti noneho tugiye gukora. Okay, tugende tubanze unyereke iyo miti tuyikore, hanyuma ndakaguha nta Hano imbere birenze. ariko hakunda kuba hari na leta. Leta si byo ni ibiki? Ntarebe tugende musirikare, ariko ubundi agasheneti kanjye ushatse wabona kampaye nkabona nagafite nkaba nanakambaye. Genda imbere utongera no ku Umunsi ko mbona byanzira wakigira abantu bashinzwe umutekano muri uyu mudugudu, nkareba ko nabona amaramuko babarara bajya baca muri aya mayira, ngiye kubafatira umwanzuro. You know you can be prosecuted for that. We muhagaragwa hano ziri hari mukire, ahubwo ndi muzano mumbwire ukuntu muca muri iyi nzira itemewe twarayifunze, muzano munyitabe. Imyaka maze njyewe ubundi uca muri ino nzira n'umubwire ubundi mwowe. We sha, muhagarara mugivo mugire vuba. Wowe duhagarika se ubundi urinde? Nese G, noneho ikivunga banyweye cyakongoje guhagarika abantu mu nzira se? Nakubwiye kuri tarafiki cyatwe turi ibinyabiziga. Urumva izino njijira, ngiye nshinzwe umutekano, umupolisi. Yesu! Mugivo mucire hano mugivo. Umupolisi se, umupolisi nyabaki? Umupolisi se wambara ibyo birirete wajyana iby'imbwa ikora bya bindi mu miyaga abaho irara gusa n'urusatsi wajyana urw'inyoni rwaje inda. Ahubwo mu kanya tuvira mu nzira twigendera. Akaba polisi noneho asa ubwo, kuko iyo wifata ukavuga ngo uri umupolisi, umupolisi wambara igipapa abaho se? Rebera nawe umupolisi ufite umusatsi ungana nk'uriya. Ubwo se sha, wallahi ntabwo rwose waba uri polisi kabisa sha, polisi yaba yarabyanze. Si ubwo koko ntiwareba n'ibintu uri kwitira koko? Iryo zina rya polisi ntabwo rikubereye, ntabwo uri umupolisi. Ahubwo duha akayira twigendere tutarakuraburiza. Noneho papa wanjye, kababwiza ukuri twumvikane kabisa, nanjye ndi ururara, mba naje gutega abaturage muri iyi mihanda ngo ndebe ko bankubita ipesa nanjye nkisanyura. Ikintu ngiye kubasaba ni kimwe, ubwo mugende, nimujya abaturage muhura nabo mumbabare, nimubabwire ko ndi hano, nanjye ndebe ko nabona amaramuko kabisa, mba naraburije sana. Karakara, kuva mu nzira wanjye witwa umupolisi, nkawe ubona byaguhira. Wallahi amafaranga ya mbere arancitse, ariko ibi ntabwo ari buncike, amenera agasigati n'ubundi bavuga ngo nta myaka 100. Hano jya vuba, jya vuba, hagarara, hagarara hano, hagarara ngaha tuvuga. Hanyuma ni ikihe kibazo? Uyu muraca muri izi nzira, urabizi ko bitemewe kuhaca neza. Bajya hariya ngaha abantu batahaca se? Twe muri iyi minsi twabaye tubyoruganije nk'abapolisi, turavuga ati nta muntu uzongera guca ngaho. Uri umupolisi? Ni umupolisi. Ukorera kuri iyo site? Ibyo mani kakubimbasa. None se njye ndicara hano hari ikintu nakoze? Nta by'ikintu wakoze, waca hano hantu kuhaca ntabwo byemewe, ntabwo byemewe. Cyangwa umeze amafaranga. Urabona iyo atari umuhanda abantu baca. Cyangwa umeze amafaranga ngo ureke ugende, ariko nabwo byaba ari ikosa, ariko yame nta kibazo. Turishyura angahe? Yamugende ni 20,000 byonyine. Byo kuba naciye hano gusa? Byo kuba waciye ntabwo byemewe. Ibyo bintu Aho uko ko numva ushaka bitangwa. gufunga umutwe, ko numva ushaka gufunga umutwe, tubonane. Ese Gira sha. vuba. Ese mwa polisi? Gira vuba, urimo uranenze, ariko urimo uranenze, urimo uranenze. Aya mafaranga uri kunsaba urabona nayabona? Njye nabwiye ati ni 20,000, gira vuba kandi nutinda ndayongera. Gira vuba yameze uri ngure kugende cyangwa wicare hano nyweke ibihano turwanisha baba barashyizeho. Gira vuba. None se undi uri umupolisi wa hehe? Ibyo ntabwo nshaka kubyumva wa mugabo, niba uri n'umugabo, niba uri n'umusore simbizi. None se uri umupolisi utanambaye iniforume? You know you can be Nabwiye ati amafaranga prosecuted for that. Ni ukuvuga ugomba kubanza ukanyereka badge. None se ubu twapfa gutanga amafaranga tutazi ngo tunayabahaye bande? Wa mugabo, kandi ndabona ufite ikibazo nawe simbizi. Gira vuba mpereze ibyo umereze. Halo, bimeze bite? Hano ngo hari ibisambo bafashe, ngo byari byibiye ku muhanda wa 17. Iyo operasiyo ngo niwe ugomba kuyikurikirana. Ni kapiteni. Barara kandi numvise bavuga ngo amajoro bashobora kuba bazi. Banguka, banguka, bari babagejeje kuri sitasiyo. Okay, nari mbanje kujya kureba inka zanjye, nge ndaje nanjye reka nambare iniforume mpite nza mu kazi. Ariko mwanyohereza na convoy ikantegereza hariya mu mujyi. Kamubwire Kadogo arahita aza. Okay, nari binkorera. Gira imbabazi kabisa, gira imbabazi pe, gira Hanyuma imbabazi. niba ndi afande wowe uri iki? Genda bizi rwose, ndigegera yamburira abantu ku mihanda. Gira polisi y'igihugu. Umuntu aba yabuze uko yabigenza afande, gira Ntaso. imbabazi kabisa. Ubu ni mwe mwirwa mufata abaturage mukirwa muba. Mwe mwirwa muza mubeshya abaturage mukambura. Oya afande, oya afande. Sha, we. Ni muri fata mukitira inzego z'umutekano. Afande, gira imbabazi kabisa. Afande, gira imbabazi. Jya imbere hariya. Afande, afande, wagize imbabazi. Tugenda, tugenda. No, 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 no. Sawa.